Mirwe neza. Mbanje kubasuhuza bifuriza amahoro y'Imana kandi nabakomeza muri ibihe bitoroshye turimo. Byiyongera ku rugamba rusanzwe rwa buri gihe rw'ubuzima busanzwe n'ibindi bigoye Abanyarwanda. Ubu ndi ku rugendo Addis Ababa muri Afurika, nshobora kubagezaho amakuru y'ibera hano n'ibera ahandi ku murongo mushya kanare witwa Icyanzu TV. Ngo utinye urugamba ukicwa n'ubusa. Murakaza neza Addis Ababa.